Undi amwita Gahutu, sibyo? Undi amwita Gatwa, urumva? Noneho mu babana be aba aravuze ati: "Ngiye kubagerageza, ndewe uzabamo umugabo." Akama amata, inkongoro eshatu arazuzuza. Amare kuzuzuza, ati: "Gatutsi, akira inkongoro." Ni ku mugoroba ka saa moya. Ati: "Gahutu, nawe akira." Yamaze kubagaburira. Ati: "Nawe Gatwa, akira." Ati: "Uwo buracya mu gitondo, amata akiyafashe gagize urukoko, ndamugororera, niwe azaba umugabo mu bana banje." Maze baragura. Kibanyweho se. Maze uwitwa Gatutsi arayafata tu, arayakomeza. Gahutu nawe arayafata. Gatwa amaze amasaha 3, kuko si ngo ndarara mfashe ngo reka nginywere. Araganywa me, inkongoro ayirambika hariya. Bigeze mu gihe cy'amasaha 6 na saa 7, Gahuta atangiye kunaga imitwe, kakameneka, kagira ati, kakameneka, kagira ati, kakameneka. Gatutsi we maso arayakanura, agira ati pe, amata agareguruka. Bukeye mu gitondo aragenda, aja kureba abana be. Mare kuja kureba abana be, Gatutsi akakira, asanga amata kareze urukuta. Uko yakarebye, uko yakagamuhaye, atereka hariya. Icyahoze se. Areba Gahutu: "Byagenze bite ngo nagenda asinzira akamenya?" Icyo gikoma ndi kubona gifashe Ati uri kukinywa. Ati: "Gatwa, Iki ni cyo wowe cyiza. bite ngo nje nayanyweye?" Maze ni Ati: "Ngiye kubaha umurage." Urukunyumva? Ati: "Ngiye kubaha umurage. We Gatutsi, mwana wanje, ndakugororeye, uzategeke, uzabe n'umwami, uzorora inka, uzatunge, uzatunganirwe. Mbega imigisha yawe uzaje urabona ije, ntukamenye iyo ivuye." Ati: "Gahutu, wowe uzafata isuku, uhinge, uzahinge, uhinge imbuto zose, uhunike ibigega, nibyo ushoboye." Ati: "Gatwa, wowe ndaguhebye, uzomunganije mu ishyamba, utungwe n'inyamaswa, uzangare nuko wangare mu ishyamba." Ukumva niko tubona, sibyo? Ariko hano ku isi ibyaha bimaze kugwira, Umuhutu aricaraga ngo: "Nje ndi Umuhutu, ntacyo mbaye." Umututsi ngo: "Nje ndi Umututsi." Umutwa ngo: "Nje ndi Umutwa." Bavuye he? Bazi aho bavuye se? Aho hari. Aho bahazi. Urumva nuko byagenze, nyir'imigisha arayifata. N'uwafashe isuka nawe yari afite imigisha. Nuko Satani iri kubirwarwanya. Urumva nuko bimeze. Burya iriya hejuru kuriya twaturutse, abantu bose barahuye, barahuye. Barangana. None se Imana ntiyaremye Adamu? Eh, Si Adamu yaremye Yego. ikamushakira umufasha Eva? Mbese hari undi muntu wari uhari? Ntawe. None se undi yaremye ninde? Ntawe, nabo gusa. Turi bene Adamu ra. Cyane. Maze ahubwo niwe muzafate ko turi bene Adamu, ko turi Abanyarwanda. Yego. Dukomere ku Rwanda rwacu. Komere ku Rwanda n'Abanyarwanda. Tururwanirire u Rwanda rwacu, igihugu cyacu tukirwanirire. Ningera no mu ijuru nzakirwanirira, kuko ndi Umunyarwanda. Amen. Navukiye mu Rwanda, nsaziye mu Rwanda. Nzajya no mu ijuru ryo mu Rwanda. No mu ijuru mu Rwanda. Bizaba u Rwanda. Mu ijuru nzaba Umunyarwanda. Cyane. Sibyo? Niko bimeze. Ni ukuri pe, mukomere ku gihugu Dukomere ku cyacu Rwanda. cy'u Rwanda. Cyane. Muzajya Ubutumwa bukomeye. Muzajya mutubona mu mateleviziyo, nanjye aho njyaga kubyina no ku murenge. Ku murenge urabyina Kanyiganyiga naho ndi. Naho uri inkumi. Kagame Paul yandemeye akabando, Kagame Paul yandemeye akabando, no kuba ndiho ni Kagame. Agaki? Yandemeye akabando. Agaki? Akabando. Agaki? Akabando. Agaki? Akabando, akabando. Nuko wa kabiri tuzaba turi hariya mu Kadahenda, turi kubyina. Sana yabuze n'abaganiriza. Tuzaba twibohoye ku wa kabiri, tuzaba twibohoye. Ndabizi. Ijuru u Rwanda rwo mu ijuru nirwo runangaje. U Rwanda rwo mu ijuru. No mu ijuru uzaba uri mu Rwanda. No mu ijuru nzaba ndi Umunyarwanda. Mu ijuru nzaba ndi Yego. Umunyarwanda. Rozari. Ninkora neza mu Rwanda, nkazaja mu ijuru, Imana ikanyakira ndi Umunyarwanda, nzaba ndi Umunyarwanda mu ijuru. Yambwiye ati ngekira mu Rwanda. Bati naho hariyo uturere, ese mu purugatori si akarere? Nayo hariho uturere. Uturere. Hari amayira tunyuraga tumanzaga guturamo. Tukazenguruka. Ukazenguruka, ukazenguruka, wagira Imana ntusubire inyuma, ukazabona ugezeyo. Ariko ni imyaka n'imyaniko. Ni imyaka. Ni Ni ibi imyaka n'imyaniko. Nko gutera ikijumba. Ngo pe. Yanze kura.